got me. We got something everybody else can see. Me, I got you. We got a good thing, honey, you know we do. Friends, they all know, 'cause we can't help but let it show. Smiles we can't hide. We got something just too good to hold inside. We don't need no money, honey, you and I. What we've got together, money just can't buy what we've got. There's plenty of. I got you, you got me, we got love. Along. Honey, we just keep on keeping on, 'cause love makes us strong. As long as we got love, we can't go wrong. We don't need no money, honey, you and I. What we've got together, money just can't buy what we've got. There's plenty of. I got you, you got me, we got love.
bose winuwo mpoza ku mutima nkesha amahirwe mu buzima winose simbira isumba yanjye urabagirana n'umucyo ukeye ni wowe nkesha urugwiro wagiye kuriya ukimbona ngusanga bibimpamo impaka n'impuha birakama numva agahinda karashize umucyo untaha ku mutima mutoni sinza gutatira ndagatahira ikinyoni nyuma y'iryo wambwiye ngiye indahiro yanjye sinteze kuzadohoka reka dukomeze gahunda yacu nk'uko twayiramukiyemo ariko ubwo tubonye abashyitsi nagira ngo tubifurize ikaze ngira ngo mwabonye hariya ngira ngo hari twabakiza yumve abashoboye kubakoma amashyi mu bakiza amashyi y'impundu hanyuma dukomeze gahunda yacu ayo mashyi n'abakiriye bashyitsi niba mwabyumvise neza namwe murakoze cyane turabakiriye Imana bamugisha reka dukomeze gahunda yacu hanyuma tubashyire imbere y'Imana kuko gusenga byinshi biri mupaka nubwo twari twasenze kare ariko igihe cyose muhore musenga ariko ijambo ry'Imana ritubwira nabwo reka rero tugejeje turirimba igice kimwe cy'indirimbo y'Ijana hanyuma dusenge dukomeze gahunda yacu nagira ngo sabe mugejeje mwese imuhira ari itsinda rihagije dukomeze twakirane rero bashyitsi bahire mwicare neza mwisagagwe muri wanyu icyo mudasobanukiwe murabaza iyo abashyitsi bamaze kwakirwa baba babaye abasanga nagira ngo mbereke nubwo mubareba hari wari uteguye mu kiganiro kuva mu gitondo twaramukiye muri gahunda yo gukora gahunda y'amajyambere hano muri aka kagari kacu turifuza gushyira kaburimbo muri quartier ya Kabakene yose aho bidashobotse tukahashyira umuhanda w'amabuye ibyo byose twabonye ko byagomba gutwara byibuza miliyoni 2 z'amadolari bigatuma iyi quartier yacu iba neza n'iyo gahunda twaramukiyemo ariko ibyo byose twabifatanya no kwitegura gutaha ijoro ibyo rero twaramukiyemo dufite wari utuyoboye mu nama yitwa Pascal Munyankindi nagira ngo sabe haguruke mu murebe kandi mwakize yombi niyo mwishimiye mwakire arakoze cyane na muri abashyitsi nabonye namaze kumenya umwe nawe waje bayoboye bitoni hanyuma niba rero bashobora muri quartier yacu tugire amajyambere ibikorwa by'amajyambere runaka dukora kugira ngo dukomeze kwiteza imbere kandi no kwiha agaciro ubwo rero kubera ko navuze ko tubifatanye no kwitegura ijuru nagira ngo sabe na korari abagenzi nabo baze badufashije kwitegura ijuru byose turabifatanya kandi turabikora neza nagira ngo sabe begere hino hanyuma bari imirimo yo guhimbaza Imana ubwo turacyari muri gahunda yo kwakira abashyitsi rero niba mara kuri
umwami wanjye ari unina ndapfukama ndasenga ninginga kugeza ubwo Uwiteka anshubije nzajya ngendera mu mucyo we nguwe neza mu mutima numva nguwe neza ndanezerewe numva nishimye umutima wanjye ndashaka ijuru ritemba amata ndetse n'ubuki ahora umucyo utangaje n'abagirana ibihe byose umutima wanjye nabonye ijuru ndanezerewe numva nguwe neza umutima wanjye nagendanaga n'umwami wanjye tuzamuka tuganira nawe mu mihanda myiza yo mu ijuru aho nzi ko tuzaba iteka nubwo napfa nzongera kubaho mbe mu ijuru nasezeraniwe nawe nifurije kuzabayo nguwe neza mu mutima numva nguwe neza ndanezerewe numva nishimye umutima wanjye ndashaka ijuru ritemba amata ndetse n'ubuki ahora umucyo utangaje n'abagirana ibihe byose umutima wanjye ndabona ijuru ndanezerewe numva nguwe neza umutima wanjye numva nguwe neza umutima wanjye numva nguwe neza umutima wanjye. muraho neza Pasika turashima Imana kandi wabibonye nawe ni ukuri nagira ngo utere urutane musuhuze muhe ikaze iwacu ku Myambiriri mubaze n'amakuru yo mu Ndiza uko bimeze maze tubashe kwicarana muraho cyane sashi sabe icyubahiro muraho neza turashima Imana muramahoro turaho namwe si umucyo murawufite icyo turawufite natwe nuko ubu wabaye mwinshi turakeneye akavura muri iyi minsi kugira ngo turebe ko kameze ubwatsi kugira ngo tubashe kubona aho turagira ndakeka mwebwe ngira ngo kuko nyarukayo ari ahantu Ndiza ari ahantu hatoshye cyane mwebwe mwasanga izuba rikora abakozeho cyane birava rikoze cyane n'imvura biravanga ikagwa kandi iyi Imana dusenga namwe izabagera oya nibyo nagira ngo nyemerere mwakire kuko kuba baje mu butumire bwacu kugira ngo tuze gufatanya ibi birori twebwe ubu kiba cyahari kuko muzi ko twegereye ishyamba kuri cya giti tujya twegekamo cy'umupfu kugira ngo tubashe kwaha ibyo tuba twabahishiye ko dukunda ibyitsi ndagira ngo nsabe umuvandimwe azavanemo igipfuko cyangwa se urukoma kugira ngo tuvuye ku buki bw'iwacu igihe wantumiraga Muhanga sinabashije kugera mu Ndiza neza harya hejuru twahuriye hari Muhanga wanyakiriye neza numva rero mu butumire bwa nagutumiye ntabura kukwakira kugira ngo ubone ko wageze iwacu kandi
ibyo kunywa bikiri bya bindi tujya dusangira. Biracyaryoshye urabizi, kandi twiteguye umushyitsi rero tugapfundikira neza kuko tuba twishimira abashyitsi cyane iwacu. Murapfundikira bigakomera. Urabona uriya ni umugozi baba bahambiye, hanyuma iriya ni inkoko baba bashyizeho, noneho bakabona gushyiraho urukoma. Ubwo rero bigoye burya uruhisho ruba rukomeye, rupfundurwa n'ababyize. n'ubundi nawe yarapfundikiye umugire ubwoba. ibinyobwa byakira abashyitsi bahire ntabwo bibonetse byose. Ubundi bwa buki urabona ko burayavanaga n'itsinda kugira ngo tubashe kunywa ubuki nyirizina. Nta iwacu siko tudatungwa n'ibisindisha rero, kandi urabizi ndabizi n'ubuki bwiza ntugire ikibazo. Reka ntakize burundu nakutunganyirije, hasigaye twabisabiye reka dusangire. Ongera umva atari bwa bundi, ni nka bwa bundi bw'ubushize n'abandi bize kuhageraho bagereho bose. amujyana hariya, hasigaye wicara ugubwe neza, ukomeze gukurikira ibitaramo byacu, kandi nuza gushaka gutanga inama turaza kugira igihe tuguha umwanya, kandi nubwo nta mwanya waza gushaka kugira icyo utanga uvugaho, igihe ni cyiza kugira kuza gusezera, twiteguye kuza kubaherekeza. Gusa twishimiye ko mwaje ku butumire bwacu, murakoze. Ariko n'abarara murabemera? N'abarara nta kibazo twabiteguye, kandi uzi ko tugira hagari, ntacyo gutuburana, turabafungurira. Abashaka gucumbika tubacumbikire, uze gusuhuza abandi nuza gutaha. Murakoze, Imana ibahe. Bashyitsi ntimwifate cyane ngo murabashyitsi, ahubwo mwabanje kwakirwa. Turere dusangire ijambo, icyo mwifuza cyose ntimugitinye kugisaba, kuko nta kibuze muri uru rugo rwacu. Mukomeze mugubwe neza. Uyu ni umwanya wawe wo kugira inkungu dutera y'ibitekerezo cyangwa se ibifatika, niba bishoboka. Niba ntacyo urabitekerezaho, ntacyo, reka waba uduhaye umwanya tukigarukira mu kiganiro cyacu. Ariko niba ushaka kugira icyo uvuga, uyu ni umwanya wawe. Niba utaritegura, kandi Imana iguhe umugisha kubwo uyu mwanya umpaye. Ijambo ryo n'ubundi ndarisangamo. Uravuga uti mukereye inkunga yanjye y'ibitekerezo cyangwa y'ibindi bishoboka byose, Nyakubahwa Pascal. Karame, nagusabaga inama, niba hari icyo waje utekereza kutwunguraho, nta kibazo, ariko nta n'igihari, wakomeza gukurikirana ibyacu, kandi ugakomeza kwishimira wenda amazimano tubibazimanire, kugira ngo nta kibazo. Rero
mwakicara ntugire ikibazo rwose niba ntacyo ufite cy'inama watugiraho, ntugire ikibazo, ntugire impungenge. Inama ni ngombwa kandi sibwo bwa mbere imiryango yacu igiranye ibirori, ibintu byiza, ibintu ihuriraho, ibintu isangira. Rero iki gihe tugezemo ntabwo ariho haba harabuze ibitekerezo cyangwa impano cyangwa inkunga, ahubwo icyo nashaka kuvuga, dushimishijwe n'ibirori byiza tubasanzemo, ibirori bigamije iterambere kandi bikabamo no kwitegura kuzajya mu ijuru. Ibyo bintu ni ibintu byacu twese kandi duhuriyeho, ahubwo Imana ibaha umugisha. Imana ibaha umugisha. Amena. Bari babivuze urokeneye iryanjye. Amina. Niwe naburaga. Rero mu buryo bwo kwifatanya namwe, reka mpamagare uriya mukobwa wanjye, nawe wihangane uhaguruka. Nk'uko dusanzwe dufatanya ibintu byose, twifatanyije namwe, kandi ubwo twicara dutegura umushinga w'amajyambere, turaba dusangiye mu buki. Ubuki bwacu nabwo buraryoha, burabizi, aho yabikirayo ubundi isuku mu buryo. Nibyo watuzaniye kugira ngo dukomeze gusangira. Dusangire, tegura uwo mushinga neza, dufatanyije nawe. Utashyizemo umuseke se ngo tubisangire. Iraza nabyo. Nakubwiye ko naje niteguye. Yego. Iyo ni inkunga, ni umusanzu, ni intererano, ifashe byose. Ni ukuvuga ngo ni intwererano dutwereye kugira ngo tubashe kugira ngo twige uwo mushinga neza, dukomeze kwakira n'abo bashyitsi bagenda batugana. N'abashyitsi bandi baza, Thomas yigeze kuvuga yuko tutakira abashyitsi, tubaye abasangwa. Niyo mpamvu natwe tubyerekanye mu buryo bwo kwifatanya nawe. Yemwe kumva murakoze. Ubona ningize ikibazo uvuze ngo birajya ngo tubisangire, nawe se umuseke nigende ukure urupfu, ariko ubwo ari intwererano, reka ubuki ujye mu bundi, nawe urabizi rero dukomeze tungurane ibitekerezo. Murakoze nyamara kuba mwiyemeje kuza mwitwaje n'intwererano, kandi mu butumire twe twabatumiye niko byahoze. Ubwo rero mukomeze mukurikirana ibiganiro mwasubira mu cyicaro cyanyu, dukomeze twakira abashyitsi. Turi kumwe. Hari n'irindi jambo nshaka kuza kuvuga by'umwihariko, ariko kubw'umushinga murimo twifatanyije nawe. Murakoze. Ubwo rero umuhuza w'amagambo arahari, kandi ubwo nuza kugira icyo ushaka kutugezaho mu buryo bw'inama cyangwa se kuduha ibindi bitekerezo kugira ngo tubishyire hamwe n'ibyacu, twumve amajyambere yo mu Ndiza, tuyahuze n'iyo mu Nyambiriri, nubwo uturere bagiye batwimura, ndakeka Nyamagabe na Muhanga iterambere rijyana. Ndakeka rero izo nama zawe cyangwa se inyunganizi mu bitekerezo no kutugorora, byaba kugira ngo umuhanda tuvanemo amakona menshi, byaba gusenya inzu wenda ubona zifite icyerekezo, nta kibazo. Inama muza kutugira, baza gusaba Thomas yabona ari ngombwa ko umwanya wawe baza kuwuguha, ntawe ufundiye araza kubikora kuko twaramutoye n'ibyo ashinzwe. Yewe nshinzwe guhagararira imiryango. Murakoze. Nibamfashe tugushimire. Mpamvu nabwiye Thomas uyu muhuza w'amagambo, burya yavuze ngo komeza, kandi ikiganiro twari turimo cyari cyo gutwerera. Ubwo yaba akomeje kukubwira ngo komeza utwerere, noneho mu buryo rero bwo kuvuga ngo nabishobora ndabyera bikora wakomeza, hari igihe yasabye ko ari ukugondoza umuntu ngo komeza utwerere, komeza utwerere, kuko nicyo kiganiro duheruka. Ubwo rero
byaza gusaba igihe ahubwo twaba turi mu nama watangiye kutugira inama nibwo twavuga ngo dukomeze mu nama mutwunguraho, ariko ubu twari mu buryo bwo gutwerera, wantwereye, twari mu buryo bwo gusangira, akubwira rero mukomeza, yakubwira ngo komeza kunywa cyane. Ubwo rero nimwaza gukenera ahubwo kugira icyo muvuga muraza kutubwira mu bwanyu, ariko buriya ari kukubwira ngo komeza kandi gutwerera wari wantwereye aba ari kukugora rwose, wihangane. Murakoze, reka ntabwo nkomeza gutwerera no gusangira, twasangiye, ariko nk'uko twabasanze mu birori byiza bigamije iterambere ry'akagari k'abakene, byari bikwiriye ko iyi nama ahubwo mwagiriye igihe, kuko uko bigaragara naho mugeze ntabwo mwakomeza gutura akabakene kandi idafite imihanda itunganye. Niyo mpamvu nababwiraga rero ntitwifatanyije namwe muri uyu mushinga mwiza mufite wo gushaka inzira nziza mu kagari kanyu. Ubwo rero inyigo y'umushinga nimuyiga nk'umuryango wa Feredina, twiteguye nabwo kuzafatanya namwe. Nimumara kwiga umushinga neza tuzagira icyo dukora kijyanye n'uwo mushinga. Murakoze, Imana ibamugisha. tubaye tubashimiye. Bakira umuhanda w'amabuye byose namuye ko byatwara miliyoni 2 z'amadolari, kugira ngo harajya mwibutse aho tugejeje mu byo hafi aho ngaho. Niba hari icyo yakora rero cy'inkunga ifatikana bw'uno mwanya we, hanyuma tugakomeza gahunda yacu. Ubutumire bwacu barabwitabira, ndetse nta munsi n'umwe turamutumira cyangwa natwe badutumiye ngo tubure kubatwerera. Niyo mpamvu rero niyo twajya ku bitaro aradusura kandi akatuzanira ingemu nabo nuko. Niyo mpamvu rero n'ubundi muri icyo gikorwa cyacu yemeye igihe cyose bizabigiye gutangira kujya mu bikorwa bitewe kuzadutera inkunga. Ubwo rero twabimushimiye, niyo nkunga twaba tuyishimye. Ahasigaye ndumva twakomeza tugasangira, kuba atwemereye iyo nkunga, tugakomeza gusangira amafunguro ndetse harimo n'ibyo yatutwereye byose tugakomeza tugasangira. Ahasigaye yaza kuhumuza, duhumuje ibiganiro byacu, tukaza gusezera abashyitsi bagataha, abacumbika tukabacumbikira. Nicyo rero najya mubwire Asiyeri, hanyuma gusa bitamubuza n'izindi nyunganizi ibyo navuze wenda byo yagira inama umuryango, niba twabyihutisha mu gihe cy'izuba, niba twabyihutisha twazawukora mu gihe cy'imvura, ubwo niwe yagira icyo akora. Ariko niba nta nama yindi yatugiraho, reka dukomeze dusangire ibyiza byacu mu muryango wo kwa Feredina. N'ibiganiro byiza birahari, n'ababyina barahari, ahasigaye mugubwe neza. Murakoze. Reka mperaho urugereje. Yego nyakubahwa Asiyeri. Ntanga inama hano mu mujyi wa Kigali, nk'uko umuyobozi wa gahunda yabivugaga, nahoze ndeba imashini ziri gutunganya imihanda. Aho rero wari uvuze uti niba ntanga inama yo kubireka bakazabikora imvura yaguye cyangwa izuba riva, ibyo ngibyo ahubwo mukomeze ziriya mashini zo kuzabacika, kuko zishobora guhinga haba mu mvura haba no mu zuba. Ahubwo mukomeze gahunda, imashini nazo zizatangira imirimo neza. Icyo nababwiye ni uko nimumara gukora uwo mushinga neza nk'umuryango wacu wa Feredina, natwe tuzagiramo uruhare. Murakoze, twabashimiye. Bongeye bakubere ko iwanyu mu Ndiza nabonye hari ibikorwa nigeze mbona byagiye bitera imbere, na za Muhanga hariya nta nama
mwatugira wenda cyangwa ingorane tuzahura nazo wenda ngo baze kuguha umwanya ugira icyo tugezaho. Ukuri nta kibi cyabaturukamo, niyo mpamvu ibyo avuga byose biba ari byiza. Niyo mpamvu rero tutamwima uwo mwanya, twebwe dufite umwanya ntituri buve hano, n'igihe baba bari butahe twakomeza n'ibindi tutararangiza, ariko tukumva iryo jambo rye ibyacu bikubishe muri uwo mwanya. Murakoze cyane. Waryatse kandi reka ribe ngombwa. Yego. Ahubwo Imana iguhire. Niwe waryatse? Ni imvugo ya Thomas. Wowe ntabyo washakaga. Nta kibazo niba utabishaka ntiwakwicara ukagira inkawe. Ari wowe wakwicara se Pascal? Reka mpagarare. Maze ko ikibazo kiba gihari Asiye. Ndakumva. Nuko burya kubwira umuntu ngo nakora ikintu adashaka ntabwo ari byiza. Hari n'igihe wari wowe utaritegura. Uvuze ko Thomas ari we watse iryo jambo. Wowe wari utaryaka. Wakwicariye ukaza kuryaka bikuturutseho. Bitaturutse kuri Thomas. Yewe sinzi ukuntu byakugendekeye ntabwo ariko byari bisanzwe. Nigeze kuvuga nti igihe muza kubona umwanya mfite n'irindi jambo. Thomas nawe aravuze ati ntakiye ijambo. Ageze aho ati noneho niba nta kanya urabona. Ibyo rero urumva ko umwanya arawufite. Ahubwo haguruka. Wabonye. Haguruka mubwire irindi jambo rindi ku mutima. Yewe mukobwa. Wasanga nkomeje kumwerera nta kibazo. Ntabwo nkomeza kugutwerera. Mfite ikindi kingenza utaruzi. Umuryango wa Feredina n'umuryango wa Yasoni ni imiryango ibiri ariko ibanye neza. Ihana abageni, ihana inka, iratwererana, irasurana nk'uko abazo bivuga, ikorana buri kimwe cyose. Ni umugisha ko twabasanze mu birori byiza byo kwiga umushinga w'iterambere. Ibyo bintu tubihuriyeho. Nshimishijwe n'uko nasanze namwe mwiga ibyerekeranye no kuzajya mu ijuru. Ibyo nabyo tubihuriyeho. Rero nk'uko umuryango wanyu usenga, n'uwo wacu kwa Feredina turasenga. Nako urabizi. Ndabizi. Ibyo tubihuriyeho. Ndabizi nigeze no gusengera iwanyu. Nk'uko rero bisanzwe bigenda mu miryango yacu yombi, umusore w'iwacu yarasenze arasaba Imana irubatse. Abandi se ukantwerera. Oya wigira amashyushyu n'ubundi nta wundi ndi bubiri. Naza kubimanyuma. Reka mbanye. Umuhungu yarasenze asaba Imana ati ko waremye abakurambere bacu ukabona yuko umuntu agira ikigerageramo akaba atagikwiriye kuba wenyine, sogokuruza ukamuremera umufasha umukwiriye. Ati Imana wampaye umugeni umkwiriye nanjye azabana nawe iteka ryose nshinze izina ryawe. Ubwo rero Imana dusenga urabizi ko yumva, kandi Imana dusenga irasubiza. Nuko Imana iramusubiza iramubwira iti reka nkubaze ariko genda mu muryango wo kwa Yasoni. Bane naguciye Yabihangana we kuvuga. Urumva wazanye ikibindi. Umukobwa arakikoreye. Ahagaze ahangaha. Mukanya kizongereza kize kimufate akikubite hasi. Wabandi ukamutura. Niba dusangira tugakomeza gusangira tuganiriraho, ariko bari ikibindi ku mutwe rwose. Sibyo banyamuryango. Avuge yikoreye. Banyamuryango mwaje muherekeje intore. Wagira ngo umukobwa dukomeze tumuvune rwose akomeze yikorera ikibindi kimuhanga ku mutwe. Reka tumuture none twarangiza batuzanire imiseke dusangire, nitwamara gusangira tuganire byose byo kumbwira
shiro mu ndiza no munyabiri impungenge bamugiriye ariko nari namuzanye ari muzima ni ikibazo abakobwa reka bagomba kugira izosi ryiza nayo uko akomeza kwikorera kikomeje kugaruka ubona kandi nawe yari yajyaga gutinya data yagaga akatwogosha na mukasi byari bitaranze byatondeza noneho nkunama ariko kogosha hano inyuma n'urwembe ahandi akahakata na mukasi noneho nkunama nkatinya kumubwira ngo papa ngo narushikikana akikanga ndikurira akongera akanyongera urundi rushyi noneho nkarira neza noneho umukobwa we yari yashize ire papa atarangiza kuvuga n'iki kibindi uramutuye rwose Imana ishimwe ngaho amin murakoze naza kukikoreye aho twari tugeze yuko umusore wacu yasabye Imana ikumva imurangira umugeni muri uru sibyo none inzira twanyuzemo zisanzwe z'ikinyarwanda twaje kureba ko umugeni ahari usanga arahari tubasaba irembo barariduha dusezerana kuzaza kumusaba none twaje kumusaba uyu ni umutobe wo gusabiraho umugeni hanyuma turanamusokongera reka sabe nyakubahwa Asiyeri wabye byanakugoreye ubusa ko wakagombye guhamagara abana babahereza bagatutanira imiseke tukumva umutobe barangiza kuvuga ikikugenza kugira ngo ntuvugire rwose none abantu babigundira yewe yagize muri mara kwemera weta ubisubiza rero kitari ubwo abasi yagize ngo abikorere rimwe akugire ku ntwererano yanjye niyo yarangiza noneho akamara kuvuga narangiza ibyo ahita bivuga ishimo reka mbanze numve umutobe noneho nimara kumva ukomeze nibwo urukugeranye mpumva uburyo bavuga byose ngireberaga ku kibindi ntabyo nigeze numva rwose n'ubu sinabyumva ndaza kubyumva mu kanya urabyumva Imana ifashe ubyumve oya ndumva nizewe numva n'abantu bavanga bikorera noneho umuvanye ingata ku mutwe urishyiraho nawe noneho nawe ugaziye umusaza nawe wikoreye abasore bahari urere impungenge n'inzu zirashize reka tubanze twumve iri neza kumutura niyo ngombwa neza ngo itabe mu ndiza ni gutya ivuga mu ndiza hari imisozi miremire hari n'uruzi ari ku cyome hari hakuno muri kirwa umwe hirya kwa Buruge hose ni imisozi ya Ndiza mu karere ka Muhanga ngira ngo ubuki bwaho cyangwa se ushobora kuba bumeze neza urumva butaryoshye umuvuga wanyu ni ukuri ubuki buraryoshye ongera usome wenda nyakubahwa rero Asiyeri ndakumva mushimiye ubuki umpaye n'ituru umpaye kugira ngo ubone uko uvuga hasigaye wasubira mu cyerekezo cya hariya ukavugira ku mutima nkabasha kumva murakoze reka guhaye umwanya kugira ngo tugezeho ikiri ku mutima wawe ukanga kuvugira ku itwererano ukantura kugira ngo umutobe tuvugiraho ni ukuri ndishimye kuba
ugendera ku muco. Nagira ngo rero nk'intumwa waje uhagarariye nubwo wari mu butumire bwacu, nanjye mu izina ry'umuryango mpagarariye, twese ducecetse ntawe uri gusakuza, bategera amatwi ijambo nyamukuru ryawe ritumye ntura iri turo kugira ngo ubashe kugira icyo tubwira. Duteze yombi kandi nk'uko twaguhaye ikaze n'ijambo rya turihaye ikaze. Murakoze. Umusore w'iwacu witwa Nshimiyimana Ferije, muraturanye ntabwo ari wo mu rugo, nwararuguru Buringa w'iwacu mu rugo. Okay. Kwa Feredina yarapfukamye arasenga asaba Imana umufasha mukwiriye, iramwumva iramusubiza, imurangira umugeni muri uru rugo rwanyu kwa Yasoni Hategekimana, umugeni witwa Ndayizeye Marie Esperance. Kandi mwanyigishije gusenga, narapfukamye ndasenga nsaba Imana kugira ngo inshakire umufasha unkwiriye kuko ngejeje igihe. Ati none Imana yaranshubije, kandi nzi yuko umuryango wacu n'uwabo w'uwo mugeni basanzwe bafite byinshi bahuriyeho. Ati Imana yadangiye umugeni kwa Hategekimana, tuti ibyo ni byiza, wivunika irya mbere wiruhukire. Umuryango wohereje intumwa ziza kureba ko uwo mugeni ahari koko. Umuryango usanga intumwa zisanga umugeni ahari, ubasaba ko muzaduha gufata irembo, murabitwemerera turarifata. Dusezerana igihe cyo kuzaza gusaba umugeni nk'uko umuco nyarwanda ndetse na gikristo ubigenza. Hari ba nyirarume, hari ba nyirasenge, hari ba nyina wabo, hari babyara be n'inshuti n'abavandimwe n'abaturanyi. Igihe twasezeranye rero ni iki Pascal, twaje gusaba wa mugeni mwatwemereye, Imana ibahe umugisha. Ngaho ni musabe nyine. Ngaho duhe ahubwo duhe twasabye. Kwa Asieri ndabona amasaha ari kugenda yerekeza hirya nk'uko mwabitekereje, mukaza mugasaba irembo tukaribemerera, mugahita murifata burundu nk'uko wabyivugiye. Ariko natwe twabaye intwari, hari ingabo z'iwacu zari zihari, mumaze kurifata natwe dushyiraho abacu, nabo barihagararaho kugira ngo abacu bajye babasha kwinjira. Nta kibazo byateye. Amen. Nk'uko rero bavuze ngo tuzaterane nk'umuryango, nawe tuzane umuryango mugari, none ukaba uvuze riri ku mutima, uvuga igitekerezo cy'umuhungu wawe yagize cyuko yifuje kuzabona umufasha muri uwo muryango kandi Imana ikabimwemerera. Ntabwo twavuguruza Imana. Ubwo rero ntabwo ndi buvuge ngo Esperance ntaho hari. Esperance turamufite. Amen. Ntabwo turi buvuge ngo yagiye kwiga
yaraminuje amashuri yararangije. amina nabyo. Ntabwo turi buvuge ngo hari ibibazo tubanza kureba mu muryango wanyu, nta kibazo dufitanye namwe. amina. Gusa umugeni nk'umuryango turaza kumubemerera, ubwo nagize muvaneho imitego yose ushobora kuri gukeka ko yaza kukubangamira. Ari nayo mpamvu nakubwiye ngo yewe ijambo utubwiye ndaryemeye, ariko singuhaye umugeni ngaho saba. kandi nk'uko reka manze mpe mukuru wanjye nawe agira indi nyunganizi afite, ushobora gusanga hari icyo yahuye nacyo. Asile ndakumva Eniya. aho nduri bwite mu mutego. oya niyo nawugwamo nzi ko wamba hafi. None se ko waje gufata irembo, yego Pascal akavuga ngo waje gusaba irembo, abonye ko mwafashe irembo agashyiraho ingabo ku marembo, ese izo ngabo zihanganiye mu marembo yacu zo wabanje gusobanura ibyazo ko ari ingabo ebyiri zihanganye kandi ziri mu marembo? urakoze cyane, ufite ikibazo cyiza kandi usanzwe ugisanganywe. Ntabwo zihangana ahubwo ziruzuzanya zigafatanyiriza hamwe kurinda ibyo zishinzwe. murakoze. kandi nararihawe. Murakoze. Naho nashakaga kugira ngo dusobanurire. murakoze. rero mu biganiro twagiranye kandi mu buryo bwo gusaba bagira ibintu biri kuri gahunda nziza. none mu rwego rwo gusaba umugeni ntabwo twaje imbokoboko, twazanye n'ibigendanye no gusaba umugeni. abakobwa bacu nibazana inka na ba nyinuko, nibamutumwa inka, nibamukobwa jana, ibyo murabizi. Nyakubahwa Asieri, nagira nkusabe, ngira ngo nk'uko waje ugasaba irembo tukaribemerera, ukaba uje kugira ngo tugezeho ijambo noneho ryo gusaba umugeni tumukwemerera tutamuguhaye. Hari ibimenyetso byagendaga bibaho cyangwa se n'ubu bigihari bizanahoraho, bikagaragara ko rero waje koko noneho uzanye imfizi itegurira inka cyangwa se kazana cyozi simbizi. Wowe twagira ngo nk'uko wasize uburinzi hariya, umukobwa wasabaga wamutubwiye, ubwo n'ubundi uraza gusiga ikimenyetso noneho kigaragara koko. ahubwo haguruka ngo ibimenyetso bitari kimwe. iki tukita isuka, ariko muri gahunda nziza y'ubukwe bakayita cyozi cyogera inka. zahinga ubwatsi, inka turi bukoshwe zizarya ubwo bwatsi iyi cyozi yahinze. iyi cyozi ni nzima, nabyumvise muntu mukuru. Ni ikimenyetso y'uko ari nzima. irahese, nicyo kimenyetso cya mbere.
wowe musore uri kubona uzana ibibindi iyi mashini mu maye niba ari isuka ajya singihinga nta mugongo nyifitiye twerekeka n'inzira wowe na papa wawe reka nerekane ubuzima bwawe zirabishyize hasi wamwakira ubuzima bwa Kirozi ahantu babirebera warabyibagiwe koko ntabwo nuko ihese irahese noneho iyo uhinze ibihumba ryarahiye n'ikigeretse kuri ibyo sore kare uherutse kurangiza ari mu Buhindi iyi mashini nkabona yigira amakenga irahese iyi nayo bayita mbogo ubundi usibye na Esperance mutarutswa mu muryango wacu na mama na masenge yemwe n'abajya bakomoka muri uyu muryango wa hano ntabwo inkwano zabo bigeze bazisuzuma bakoresheje inkonji reka tuzisuzume ku mugaragaro nidusanga zidakwiriye asubira ategura izindi fasha kugira imana izi ngizi zo ndazemeye rwose nakuhaye nasiyeri iriya nisho mbogo rero ubusanzwe niyo gufukura ikibumbiro ariko turi gusatira ibihe by'iterambere ku buryo inka zitagomba kunywera mu bibumbiro igihe cyinshi. Iki rero ni igicuba, ni ikibumbiro cyo mu buryo butari dialogue ahubwo mu buryo bwa digital. Ni igicuba oya ikibumbiro ndebera ni igicuba cya ni ikibumbiro ngendanwa kandi ndabona cyujuje ubuziranenge. Imana ikumisha uriya mwana rero wirangijemo ubyerekeye uriya mwana urabizi iterambere ry'amatungo ahubwo igicuba ni iki ngiki. nta kibazo ndebera kiri gicuba iki gicuba nacyo ndabona gisobanutse ariko ubwo ari igicuba ntabwo tucyakira nk'abakira igicuma. uwo muntu wagutwaje natwereka uburyo iwanyu mujya mudahira dusanze atabizi turamwereka burya banganye nk'abanganye n'umushumba. nanjye ndabyibuka. nyamuneka muzehe kudahira inka muri iki gihe wacikira ubu nta wundi wamufasha muri abo basore bari aho ngaho arakigukubita mu mutwe bwa bwatsi bumaze gukura, aka ni akamashini gakerera ubwatsi kugira ngo inka zigubwe neza. aho mu Buhindi nabwo mwana kabukizeho kaje gapfunyitse. ibyo ubu byose byabaye ibishinwa turasangaho nimero 12 cyangwa 14 tubone kuyemera. gapfunyika ubu niho kaje ukaza agira ngo bakubwiye ngo pfundura urabura na seramiye hari muri iki gihe cya digitale yego ntabwo ikoresha ipfunduye ipfundikiye ahubwo turacomeka noneho igakoreshwa n'umuriro n'amashanyarazi. ncomeka none ibyo papuro bizeho udusanga kangahe 12 cyangwa 14 baroroje nawe agiye biriranga babakomera amashyi bazana ibintu ngaho isubire mu byicaro rero nyakubahwa Asiyeri ndakumva. ibibanziriza bigaragara ko wasabye turabibonye kandi bavuze ko mu muryango wacu nta kintu twakwima kuko umugeni wadusabye
nk'uko utanze ibimenyetso ngiye kwegera umuryango usubira mu cyicaro hariya tubiganireho noneho tukwemerera umugeni ku mugaragaro. Ndagushimiye. biriya bimaze kuboneka byari imbere y'ibindi. Ntekereza ko Asiyeri atararangiza gusaba umugeni nahari. Reka nyakubahwa muza amagambo, ndagushimiye ko ujya warera Asiyeri nk'uko twakomeje kukwemerera umugeni muri uwo muryango. Igihe cy'umugwa ntikiragera neza kandi uduhaye ikimenyetso cy'uko witeguye kuzasohoza ubutumwa umuhungu wawe yagutumye cyangwa se murumuna wawe. Nagira rero mu muryango wacu dukomeze kuguha ikaze kandi nk'uko utanze ikimenyetso cy'inka kugira ngo uze kutwemerera utubwire igihe ya nyana yo mu rugo izaba yakuze, hanyuma niba ya nka yarabyaye ikimasa kandi ubwo naherukagayo ihaka, nabwo n'ibya mu myaka ibiri izaza tuzagukosha. Witeguye ko wabona inkwano ryari kugira ngo umuryango uze kugukosha, ahasigaye dukomeze ibiganiro. Murakoze Pascal, azizanye ni mu nkosha ndabakwera. Asiye mwiriwe? Mwiriwe neza. Nta nubwo ushima Imana no kwirirwa gusa. Ndayishima nayo irabizi. Nuko nuko Imana iguha umugisha. Amina, tubasangire. Umuvandimwe Pascal hari icyo arimo kubaza tese. Kubaza ni umuryango wacu n'ubundi abakobwa bacu barakoshwa, ariko hari utubazo tubiri tugira ngo twoye kukuvuna tukorohereze. Cya mbere, hariya iwanyu i Muhanga ntekereza ko gahunda ya Perezida wa Repubulika namwe bareba ariyo yagira inka. Yarahageze. Nkavuga nese gira inka nawe yakugezeho warayibonye. Ikindi tugira ibika dukoshamo bitewe n'urwego urimo. Niba wakabyarawe uri umworozi tukamenya uko turi bubigenze, cyangwa se uri umutunzi, utubazo ni tubiri kugira ngo tutabona uko twakuremerera. Unsubije rero utwo tubazo tubiri twamenya uburyo turi bugukoshemo. Murakoze. Murakoze, reka gusubize. Uvuze tubiri kandi harimo kuba utari umworozi utunzi, ubwo nabyo twabishyira mu byiciro, ahubwo ari mu cyiciro cya kane, ari mu cya kabiri, cya gatatu, kuko iyo wagiye hari nanone wagiye mu kindi cyiciro gikomeye. Ubwo rero haraza kutubwira niba ari mu cya mbere, nabyo tuze kubimenya kuko iyo bamaze kugera mu borozi wageze ahandi kure, kandi hari ibindi ugasanga barabangamiwe. Ntabwo ari ugutukana, ntabwo ari twe twashyizeho iyo gahunda. Nyamuneka ndagira ngo mworohereze nyine n'icyo cyiciro cya gatatu nacyo kizemo kugira ngo tumenye nabyo ko tubigena. Ariko nibyo namubazaga ko gahunda ya Perezida ayemera yagira inka. Yagira inka kandi byose bikubiyemo cyane cyane n'ibyiciro. Buriya nawe ndabona erega buriya umusatsi wa kabiri ntabwo wemereye ubusa. Ihangane ngo usubize. Yego yego. Ibyo bibazo byose bifite ishingiro, kandi gahunda nziza ya Perezida wa Repubulika yageze mu gihugu cyose. Uti nawe yakugezeho. Yari ifite abantu itabaye, niko nabyita, bitwa aboro.
bamaze kuboroza bahinduka aborozi, ariko umuryango wacu ntabwo uri muri abo ngabo. Mubemera gahunda ya Perezida wa Repubulika ntabwo muri aho? Urayemera, ariko iyo gahunda nziza yaje isanga twebwe dutunze. Nibakumera amashyi. Ahubwo natwe dufasha abandi bantu twari duturanye badatunze, tukaboroza. Noneho mu byerekeranye n'ibyiciro rero, bagiye bashyira abantu mu byiciro bakurikije uburyo babayeho. Ntabwo bari gusanga turi abatunzi ngo badushyire mu cyiciro cya mbere nk'uko Pascal yabivugaga, cyangwa icya kabiri. Turi mu cyiciro cya kane. Imana iguhe umugisha. Amen. Tubusangire. Reka rero mubwire ko mu muryango wacu natwe turi mu cyiciro cya kane. Iyo tuza ariko ukanya watubwiye ko waje wikwije kandi witeguye. Inyana 8 ziraripfize mu mahembe, bajya kubahasiyeri mwazibona? Twazibona rwose, kandi twazizanye nta nubwo twaje tuzisize kuko twaje twiteguye. Kuvuga ngo wazanye wari ufite inyana 8 uzizana zose ngo twihitire muri twazitwara zose ze tuza kubangamirwa? Ntabwo mbangamirwa kuko ndi umutunzi, hari izindi zirahari. Kuko waruze ngo bazizanye zose, wamenyaga izo turi gufata ari izihe? Nazanye nyinshi, nimuhitamo 8, izisigaye ndazicyura. Nicyo kibazo naringize ngo wazanye umutungo wawe wose ngo tuwutware, noneho umwana wacu nitwamara kumukwemera tukamuguha tuzagire ikibazo. Kuba rero ese hari icyo umuryango turi kumwe icyo twakongera aho hantu? Reka mbaze Karambizi nawe agira icyo atubwira. Asiye Karambi, ntabwo wazizanye zonyine, ibyo ni ukuri. ufite n'izindi. None se umutunzi yaba atunze nk'8 zonyine? Umva, reka mbwire umuryango wacu, uriya mugabo tumworohereze, niba arizo zonyine koko zaba ziri zonyine, zaba anatunze n'izindi azidukoreshe. Nyakubahwa Asiyeri, ndakumva Pascal. erega ngo nyamaso yerekwa bice bindakirebera. Ahabonetse inyana 8 ziba zigera aho zikomoka, kandi inyana ijya kuraza imfizi mu mahembe, n'ubundi ifite n'izindi nyana mu ruhongore. Bigaragara ko aho zavuye hari nyinshi. Niyo mpamvu rero twasabaga nibyaba ngombwa batahira bawe umuryango, kugira rero ngo tubanze twanje kugira impungenge, tumenye n'ibyiciro byose tubanze tubinyuremo, tumenye ngo nitwanakosha bimeze bite, niba ari ugukopa tumenye ngo turakopa, cyangwa se niba ari uguhabwa imwe tumenye ko tuza kuyihabwa. Hanyuma rero twakomeje kuvuga ko mwabuye duhererekanya mikoro hano, ariko ntabwo mu buryo bw'uburinganire cyangwa se nka ba nyirasenge bamureze babanye nabo umunsi ku munsi twagize icyo tubabaza. Ubwo rero twaza gusaba abo umuryango wacu tugireho duhereza mikoro, noneho niba atwemerera ko nawe bikamuva ku mutima ko twakomeza kubemerera umugeni, ye nkaza kuvuga bwa nyuma dufata umwanzuro wa nyuma. Tutaza kwakira inka kandi wenda hakirimo ikibazo
hasigaye dukomeze imbere. Abamama muri hano ba nyirasenge, ndagira ngo nka nyirasenge uriya muryango umushaho tugeze ubu bashaka kugira icyo avuga ari uko tubaho umugeni. dukurikije ku byo twabasabye babituzaniye, kandi nyina wabo umugeni turamuhaye. murakoze. nanjye ndi nyirasenge y'umwana, umugeni twemeye kumutanga, bazane inka mu rugo. nabyumvise rwose kandi nashimye. Ntabwo tuvuga ko tugiye gucana igicaniro kuko ikiwacu gihora gicanye kizima ari uko zashize, iziwacu ntizirashira. Nanjye mu izina ry'umuryango Hategekimana Yasoni, mu bubasha mpabwa n'uyu muryango w'intore nkuru, umuryango wose mvugira, twemereye umugeni. Nakagombye kuba nabivuze mbere, ariko kuko twagira ngo twihutishe bije nyuma, kuko nakuza kuvuga ngo nkwemerere kuko natangiye kubona harimo utuntu igihe wanturaga nabonaga harimo utuntu tw'amakona, ariko izo kona zose zavuyemo. None icyizere cyakomeje kuba cyinshi. Ahasigaye nagira ngo nkuko twemereye umugeni, ntabwo namenye neza, hari umupapa mwegeranye yambaye bya gisirikare, gusa akomeje guceceka, ariko mperuka namusanga mu bitaramo by'iwanyu. Ariko hari undi bambwiye wambaye ibisenegare, rwose nagira ngo umare impungenge, cyangwa se niba ari nawe wisabira nta kibazo wihonika. Ahasigaye uraza kubingezaho. Ni ukuri ntaza kwakira impano nkaza kongera kuzisubiza, kandi wenda wihonika Pascal rwose ariwo wisabira kandi bitari mu muryango. umwumva ntavunika. Murakoze kwemerera, hanyuma tuzakire, hanyuma uzamutuzanire. Umwaka utaha niba adahari, yaragiye hanze mu mashuri. arahari wivunika. Serge haguruka. Ntabwo ari igihe waje wisa. Reka nshimiye Imana aze abaramutse. basanga rero murabona ko Asiyeri atari wisabira nk'uko barimo kubivuga, ahubwo hari undi musore ushaka umukobwa wacu kugira ngo begere hino kandi mukore umurongo hano. Hanyuma ndabona bose basa mukora umurongo utambitse gutya, hanyuma ndababwira icyo gukora. Kurikiraho hano, kurikiraho iya gatatu. Amashyari uyibwira ngo niwe rero witeguye gutwara umugeni wacu, kugira ngo rero batambuke, hanyuma tubasabe umubyeyi wacu mukuru amuramutse, hanyuma ntabwo ikintu cyo gukora. Ubwo rero inkwano turazemeye, tugira ngo bohereza abatahira bazijyane mu zacu,
hanyuma imihango iraha ikomeze ikurikirane uko mwabigeye. Usibye n'ijwi ryawe ryiza wagira ngo ni ry'umusaza Karambizi, ariko ni n'umutunzi. Ntabwo uri umworozi, burya aborozi bakomoka ku bora. Abo mwagenda rero bagushimira. Basangwa inka turazibonye, ni inka nziza zisobanutse, ni inka zorowe kijyambere si za kijyambere, ni inka zizatubura umukami. Nazirebye rero nsanga zirimo Rwema ya Semahina yababujije guhinga bibasira guhanga. Tuzibonamo urwirungu rw'amabere maremare umusore wenyewe agasana shimira Imana baje gusabira. Tuzisangamo gitara gitebeje umukondo icyatumye bamutanga mukobwa jana. Tuzisangamo Rutijanwa urwanyaminaga yigize rugemba nkiko, iyo ni Rubimburangabo ntinganye ngo inganije ku gitovu cya Rutindo baje bayihungira inkuba ziyahamati. Umwanya ni mutoya, turaza kugira umwanya wo kumva amazina yazo ku buryo burambuye, ariko inka zabo ni nziza zirasobanutse. Yesu abagirire neza. Umenyereye kuntwaza maze ngushimire yuko wanyakiriye neza kandi ukamuhaye umugeni naje kugusaba. Noneho nameze nka norosoye bashaka kubyuka. Wanyorosoye nabyukaga n'ubundi. Nangize ukunda kuvana nawe ugira nta kwisubizayo. Oya ntabwo nabikora. Murakoze bamudushimiye kandi Imana ibamugisha. Hasigaye n'ibyaba ngombwa tuzongera duhure muje kugira ngo tubereke umugeni mwadusabye. Nimwaba mubitekerezaho muzabitubwira. Ariko ni nagusabye guhamagara amusuhuza. Yanyamusuhuza. Bazina nzanira wa mukobwa wacu aze asuhuze nze nkuko yanyohereje unsuhuza. Turi kumwe banaherukana nawe ari kumwe na ba nyirasenge bangezaho amakuru ko bimeze, ariko nta kibazo afite. Umukobwa wanjye rero Esperance, kebuka hano urebe inyuma, reba ntara hepfo, reba ntara hakurya hariya. Murakoze, wumvise ibiganiro byaberaga hano, wabonye abantu benshi binjira iwacu mu rugo, wabonye amamodoka menshi aparitse mu muhanda ubwo wasohokaga aho wari uri. Ibitaramo byose byabereye aha ngaha, ibyo wari uzi ko twari turimo byageza birahinduka tubonye bari abashyitsi. Batubwiye amagambo kandi twigeze kuyaganiraho, ariko twabitekerezaho cyane, ariko byose byari ibyawe. Abantu ubona hariya n'umuryango wacu wateranye wigaga ku kibazo cyawe, batubwira ko hari umuntu mwakundanye mu mashuri, nyuma yaho umusore aragukunda cyane atuma ababyeyi baraza baratubwira ko ntabwo twari tumuzi, mu kanya bamaze kumutwereka. Ubwo rero nk'umuryango mugari twasabye ibijyana n'abageni n'abakobwa byose babiduhaye, twabateze imitego yose bayikuramo, dusanga nta handi twakwerekeza, twemera kugutanga. Wowe urabyemera ko tugutanga? Rero ari umusaza rwose ntabwo yatumye mpumeka, ndajya kwicara akambaza, najya yirya akambaza. Asiye akira byakubijije icyuya, akira umugeni wansabye agusuhuze, hanyuma ibyangombwa ukagira n'undi asuhuza. Mucamake umwanya n'uwawe. Yesu ashimwe. Reka nisubire mu byicaro, hasigaye umwanya wawe. Murakoze Pascal, Imana iguhe umugisha.
nk'uko twabivugaga ntabwo naje nisabira, nakweretse umusore mwiza nasabiraga, Esperance yarazimanira sebukwe aramuha ko umutobe w'iwacu ndabwira ati kaze neza. Toma, ndakumva wabonye umunezero mfite? ndabona rwose bamwenyuye, ya makona n'amakorosi yose yarangiye, asigaye rwose ni wowe. Shima Imana. Ndorwageza bigarama rwangaramba umurenzo kurwanamiza umutwaro utangira muze ngabo yanze gushira amakenga ati ndi inkera y'abeza. Ndi icyogere mu nkuba singoma intabaza ngira icyubahiro mu mihigo. Ndaje ngabigera nisibo mu gitero gitaramo ntarimo kicwa n'urungu imbaraga y'abasore ngira ibanze mu mihigo. Rugero rw'intore mpimbara bandora. Nta urampiga ubuhanga na sentore yarabimpare ati twirushiriza meza mihigo yise kirangire ikirenga cy'intore mpora ntare meta z'ubugenzi ndingeruza abahizi. Naravuga ati reka nzi rero mwereke ko mwishimiye urugo rwacu, mwahe impano kado gift cyangwa se cyangiye rwose ukajya mugarura nanjye ndaguha impano, mwereke yuko mwishimiye naje nje nazanye itsinda rikomeye kandi Uje kwa
iyi mbaga yose atajya kuvuga yego barasuhuza ababyeyi basuhuza mu muryango bose uko bangana kandi baramwereka abo mu muryango kugira ngo nazajye abamenyekana ahera ubwo bamenya iyo aravuga ati mabukwe rero ntabwo nakubwira nyuma ariko ngo iki cy'agaseke k'amahoro yego ayo mashini yo foto nziza irakenewe yego iyo foto neza rwose mu buzima iyo foto ni nziza ari iya mbere yego niba bari gufotora murangiza kubaha impano mugabe ko mu kibuga nababwira ikintu cyo gukora ni ukuri muraberanye zimbiye atari impano y'inyuma Bertrida niba ari hafi nawe yegereye hafi kugira ngo afate yakire impano ye Esperance yamugeneye uyu munsi Bertrida nyuma yo gufata impano ya Beata hanyuma Bertrida nawe ari hafi niba hari abantu gafata impano ye Bertrida yego mukanya Dativa bayitegura Dativa nabo yitegura gufata impano y'igihe bafata amafoto munyarutse bwihute amasaha yagiye yego aho Dativa murabwo akamaro imbere yanjye muri impano Joseline nabo yiri hafi atware impano ye Joseline ari Joseline niwe hafi nihute twabyutse mu museke ngize imvubu turakenyera turanyosha ngize imvubu turasokoza turabuka ngo twizihize ubukwe bwanyu maze mwizihirwe. Julienne yegere hafi nawe afate impano ye abo bose nabo Esperance ageneye guha impano kandi kuri munsi nabona ko na Esperance mwegere hafi namwe mufate impano yanyu Murufaya zavuza urwongeza umeshenge n'iz'ababyeyi maze wizihirwe turi muntu se mwagawe nawe munyana unyuze twese mugwire murambe ngize muntu unzi imiryango mfura ngize impuhwe ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe n'abanyirasenge n'abandi bose hari impano ariko biri mu mwanya wo kwakira nshimiye Imana nk'umukunzi we yego ongera ndakubwira inshuro kabiri yego ntuza ko ngeze uko ariko yego ariko nshimiye Imana ko ndiba atamwe nk'umugabo ubu ngubu ni nuko isoni zarangiye wawe mushyitsi kandi wakiriwe twakwakiriye mu rugo rwacu kandi uri umwana wacu ko yego
gatatu kane tugeze kuri kane ariko kamare rwose nawe yego gatanu asigaye kangahe fone asigaye kangahe ikintu cyuzuye ni kangahe gatandatu yego asigaye rimoya karindwi amashyi menshi yego hanyuma se wowe nshima Imana urakora iki nyuma y'aho ngaho ibyo ntabwo mbikubwiriza ngaho ifatire umunsi kwite wawe cyangwa umusheri wawe hanyuma asigaye rimwe kabera kusipera wakwanganye kwa mwako mubwira ariko nshimiye Imana mubwire ko amwe ndagutoza kumubwira ngo amwe kandi wowe mwegereye gatatu yego kane ntabwo bitimuka we gatanu ntibitimuka gatandatu karindwi amaki ubwo ni kimwe rero ni kimwe neza kimwe yego baravuga ngo ubuzima bwacu rero ngaho ni mushyike hasi abatahira turabategereje tujya kumva amazina y'inka hanyuma hasigaye tukajya kwifungurira twifatira amafunguro dore ko harya rubanda yego umutahira niba nyumva nabimanye n'ubu cyangwa se abatahira ziravumera shenge zivuye mu bihugu byazirase zikumbuye u Rwanda rwazibemye zirashaka amarimba y'amakera n'umuceri zikesha ntusikebanye ziravumera ziravumera mama ziravumera shenge muraho neza mwamfurabona mbese muraho muryango wacu muraho namwe muduhaye umugeni ngaho nimwe amashyi muduhaye umugeni mwiza murakoze cyane burya rero burya ngo ubutibanza mutera amazinda nimunyemere mbabwire ko ndi Rwatirangabo isoje n'wa rwasumwama amashyiro mashyingurwa mu cyo wenyine w'ingirane wari ku rugamba nditanga ishaka mwene muhoza w'ubwenge bwangirengera rwamira rwa minega menega umusinga y'ibwana cyambwe nta bimwito bibanza datemwe ndamutsinga bazugwazo tumenega ikibazo cy'umungu se weje w'intwari nanga gasuzugure gumuka no gwemukirwa nakundi inka n'inganzo umugeni ndetse n'ibitaraho ariko nabavumbi simba suzima mu kabyaramwe nageze ahangaha rero nanjye mutahira waje zirongoye izo twabakwereye nahasanze umutahira wanyu turamenyana arabizi neza rero iyo dutanga inka ziwacu tunazakira twe tuzitanga tuziririmbira munyemere rero mushoze maze ze tuziririmbira nicyamugeni cyanjyana bene Imana nibo bene umugisha bene inka nibo bene inkangara bene amashyo nibo bene amagana nerakagira igitumuseke nibo cyambangurira umutwenzi ndi kumwe na rubinduka abandi abahizi wa muranguza wa bici nejo naragiye mbibi none naragiye ngabibanda urugerero yarayitumye ku mugore nyirazese wo mu ruhango ingo zahicira ikiraro ku musenyi wo kwa Nyandwashyi Nyabikenga inyuma yambuye iti ndi kumwe na Gatete kazitungira imimankojo basinziriye sinzi icyububa sinzi icyubakwa sinzi igihitana umwana nkangabo icumitisha uruhindi ikaremereza mu ruhimba bari baramye bakaruka n'inkumi ya Rusengo rwa Bugangu bwiriza iwanyu wa Mutahira ingabo zikiga y'amaguru ngabo yabaye ikiganiro ingabo ifite urugore rimbana ku rugarama ifite urwitiza abashumba ifite n'urundi yakuye iwabo ku nkangara munsi y'urundu za runihura mwenda kanyambo nyambo nayinyujije ku mupaka imipanga barayipangura ibayishima umubyimba batangira kurabya indimi dore ko baje bakunda inyama ndakara nanjye wundi ni muramenye iyo nka ni inyarwanda ubu bayifashe agafoto ubugeni akagize iranga isenyuka ku manama nk'ubamubwira y'urubuko mwana waguye mugabo ya rugandi nkunda kwitaha mu beza na rwira
irahira amakombe usazirebe mu Rwanda irakamwiraka ireba iyo mbyeyi wibyagiye bambese gawanjye niwe Esperance yanze uducuba tungana uducupa yanze utungana udukombe n'udukoroboyi iyo nziza ikamirwa mu bingana n'amafunguro aho zatashye baganikaragiro ariko n'ingandura rwo burya n'ingengabukungu bamba icyemezo cy'amajyambere teje bundi naje ndongoye gitare na Musengo muri iki gitondo naje ndongoye imakarasi y'indi umusore wacu ushimiye yaje gukwa ndatangara nzanyuza kumekobwa bazibonye barazirangara nimutangajwe n'iki ko muzibonye mukaziriri atereka natwe izashimiye turazibonye twifuza kurongorwa nimusubire mu rugo musenge Imana izabaha abagabo wacu ntibikosha kirazi iki ngazi wacu ziraziriritsa izi zirabya bisora by'ibyirasi bimwe byanze kugira ijambo mu bagabo ingazi wacu kandi zanze twa dukobwa tutunyamwanda tumwe twoza icyanse tukibagirwa kunyuguta ingazi wacu zanze abatutira batukana ngo nibaturana ingazi wacu zanze urugo ruvuga umugore kuko ejo bundi rwavuga umuhoro n'uwanga inka ntakagira inkanga ruwanga umujyane ntakamukoshe naho uwanga Imana mureke biramureba ku munsi w'urubanza zino mwarekezi wacu zanze gukamirwa mu dukoromoyi no mu dukongore se mwangondo wa Kibogoro ziwacu zirakamirwa abasaza nk'aba zikabarinda gususumira iyo ngenda yise rusumba nk'uko ziwacu zirakamirwa imfubyi ikazinganira nyina zacu zirakamirwa ababyeyi bagahorana impanuro se mwangondo wa Kibogora ziwacu zirakamirwa imfubyi ikazinganira nyina zirakamirwa abapasiteri bagahorana amasengesho se taburi mw'itungacabire wino mwarekezi wanyu zanze gukamirwa mu dukoromoyi no mu dukongore mwakiriye bugufi ndayivuruganye zirakamirwa abakobwa zikabarinda kugumirwa se mwangondo wa Kibogora zirakamirwa abasore nk'uyu zikabarinda ubugambogambo nta ndashwa y'umugabo kiraziranga aho mbirizi wanyu wamutahira ishi igitare cyatebeje ubukondo umukobwa w'inyuma akazagira icyutse amasaha yadusanze ishi ibirogo bitaba yenda aranyuze mu rutoki gasanga umujura ariko ibigitoki kamutereza ihema y'imbavu za rwabiri umugongo ugaterewe bahamagara gira imanzi yitaba nyir'Imana bagabana mu nama yitotse agira ati ninga yagacinya rwamburanye kuruzi meza mbuge nkuba zirata n'urwa muganza n'umugabo yihambira handa muginga ninga ya Kigali cyangwa ndaturutse buganza barahimbira himbarwa biranga bwira mvura namanzura kantaza n'umupango bambaye imbo yikobe niyo mpamvu bacicikana bayicanira iyo rubanda gucana niyo banda barugumye batuma abana guca ibizizo batumwa yaje kubunyabariza beje ngo bazirikaze buze bishyimbo gusharira data buja wo kabyara mwe burya inga mu Rwanda n'izanyu zikaba izanjye mu rwuri none reka mbe akaba mu Kristo wabwiye Yesu ati Yesu muraho ndakira maze nanjye ukundira umurere kuri iyi muyu mbone sure kwa data mubwire ko ubutumwa bw'amahoro bwahuranye n'urukundo urakoze wo kabyara mwaze mwafuramwe hari ibintu bizirana umugabo azirana inzara mu rugo rwe inzara ikazirana n'amenyo amenyo akazirana n'inkuba inkuba ikazirana n'umugano umugano ukazirana n'amazi amazi akazirana n'ifu ifu ikazirana n'umwuko umwuko ukazirana n'umugore umugore akazirana n'ishyari data buja ubu tubahaye se abanya tuzamuharika bagukomera amashyi ntacyo yashakaga kwishongora ati naje ruvuza ruvumera neza ko ruvuza cyuma n'isati isumba barekeze ati nanjye zirakunengwa inkabina nimba ziri ku rugamba zose tumerekanwe madukinze ingufu inyange nziza zirusha kwera inyama ibere mu rw'iminega inyamibwa mu nzira utajora ibikorwa byanjye bivugirwa nazo rwari ngiye gutamana urwego rw'amashima ry'abagabo intwari wacu ndazigana maze urwanira butikura mbanegukanye gushima kandi turazi wacu zitaramira kusemurana isheja ishuri ryanjye no gutarama databuja zanga umunani mwambaye mashyari bamukubiye si wabo mwamukubiye kandi twazivuza ari nziza murakoze cyane mwuka byaramwe za umunani ziri enye ziraye amahembe y'imfizi mu ruhanga na za zindi enye ziraye umwomano zikaba umunani ukinze bazishimye batizi n'inka zibereye umugeni mwiza nka Esperance none data mumutahira nanjye ndavuga ni none nanjye runkorere kuri uyu ni umuzigizi n'umuziga ry'inyona fukuje riba ry'iwacu muri kibumbi inka ziwacu zirashoka maze umpundi ngorere muri uruhango umeshe umugisha ukwiye wo kabyara we mbone nitambikira ibirenge subire mu rwuri ni mumureka buretse gato ndakwinginze buretse gato aho guhagarara aho ngaho uyu muryango ntabwo utangiriye ku nkwano ndabeshya ababyeyi reka natwe bumva yo zisanze mu gihe gitoya rwose ngabona inganye ngo winganije ku gitovu cya Rutindo baje bayihungira inkuba ziyahamata iyo ngiyi ikwiye amashyi Marisha mu mupira rukunga imara banyoje ndiri mani natwa n'imbarati gusizira bene rukome n'abashumba burukanye
iyo yakubise mwana nkongore munarongoye inka rusima cyane kwa ruzajya kirabaherera imini raturika inkorera bamara ikiri rutera naritota takubashumba narakamenye nk'akazegura rutebera kishinga rutugashora bakerwa miliza gakire witeka mwani kubitiye muzuza hakurya ngo mpamvu inkomere zirinda kurarira kubiturugara rwa muhungu bambere rw'inyanga guhanwa nyirazo seka jara zamuhamagariye ku myugariro ngo abanyabihogo banibiranye bahore bumva inkubazi borozi banana mu kibaro kingo muzazi urugurika barubenga bigarama abanyamutara barayitatse abanyabuganza barayishima abanyaburera bahazwaga na muhazi bayibaho bahazwa umuhondo wayo nibwo ruvuye kugiye ku ijuru rya kabanya rwose byari imivano muri cyane za Ruganda zikura neza abanyamahanga barayumva Esperance batangira kwikanga ngo burya se ko twabarushaga amataje bizemo amatiku none ko baturusha korora turajya hehe mbonye batangiye kwikanga ndabahumuriza nka Esperance igira umukondo ukunda abanzi igira umuhondo ugahoza abana igira ubusenze bukomisaje mwa bazitunze murakazi horana ariko nutayigira ntaze hari gahunda yagira inka nawazanguruka ndayitutse makabarasire kwa myasebahina ndayivuga mu bwana cyangwa ndayimanukana mu bufundu nibwo nagejeje Bugande abanyamakuru aho kuyirasa barayifotorana n'ubifotora nagize ndangamuntu bati rwihimbyanzire baninze shatura rwikunda zisima nzamutati nanzi hingana zizagurura abarusha baza bakandi bonzi kama rutahinda nzaburanita nibwo naje zirongoye mpura n'umushimusi n'imbarika bwebwe n'imbarika bwera mukuru wakabweja simutuka ntacyo mpfa nawe yarabushije inka za Esperance gushoka namukubise inkoni mu bitugu umugore mbonye ati waruniciye umugabo napo nta mugabo wagira kubabazwa n'agakonika ngo ntabwo yatabarira u Rwanda aturanyuriye ntimucuriye nagira kabiri atari kuri iki ntitwahajya n'Imana igeno ry'umusizi ndi umusiri musindagira basigana ati ikivugo cyawe ntisamba ndibagwa ndikubita n'indwa ndiruhinda n'inkubito ndi mugarawe ati subiramo ntirutikura mu gihugu rwagihumuza ndimbamba n'imbaraga mbanza urugamba rugumu atari ko rero ni gatoya ni wiwi dakoro ndi gatoya ariko ndibubi ndibushare ndahanda ndibahanda ndimbago imugenda ndingo yakana gituza cya ruhogorohogo zana bambaye ingoma ati ndaguterana ingabo y'ibyuma nturaba wisuriye ibyago muri ibi byumweru ati ndaguterana ingabo y'urutare ngo rutare ndaruturitsa kubera ko ndi kumwe n'Uwiteka cyane ati ndaguterana inkota basogote ngwino gusogongeze ku kibi narapoye ngejeje mu ntiko z'ibitugu mba natangiye guhungetwa ndamubuzira ndamubwira ngo ntabwo navukiye kuvusha hajye n'Imana ryo n'umusizi ndi umusiri musindagira basigana kaserukana inganzo ngoma ingabo nizera kuruta ibindi ni Bibiliya ntihahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntiyicarane n'abakobanyi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha amategeko y'Uwiteka akayibwira ku manywa na nijoro hazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo icyo azakora cyose kizamubera cyiza ntimwababonye se uriya masaha yadusanze nimwakire impuye ibitubyiriwemo bwakwira urakabyara wabyaje inyambo data nakugira inka n'abana n'igihe ndakizirikana bumbya hari ibintu bitatu binezeza umugabo icya mbere ni ugutunga Imana mu mutima ababyizera mwikiriza ngo amina icya kabiri ni ugutunga inka kandi ukavugirizwa ingoma nk'uko byagenze uyu munsi icya gatatu tubwizanije ukuri no gutunga umugore mwiza kure buriya musore se ko yahindutse ati nakorera kuri no monika byari babyaje inyambo gisubire mu rwuri ubwo bidasa ndabivangira mu nda nibitumvikana ndabisohora n'iyanjye Yesu abagirire neza ki yihutisha Une femme vertueuse, elle a plus de valeur que les perles. Un cœur de son mari a confiance en elle. Elle est produit, ne lui fait pas défaut. Elle lui fait du bien et non du mal. Tous les jours de sa vie, approchez l'amour, tu sentiras son odeur. Approchez l'amour, il est patient, tu verras. Approchez l'amour, il est doux, tu verras. Approchez l'amour, il est tolérant, tu verras. Que tu es belle,